Chérie, nubwo ushaje ariko uracyafite itoto pe. Uzi ko njye nkubona nkabona usumba ikirere cyose n'isi. Ariko urangabura bihagije, ntabwo nabura kugira itoto. Ntabwo ndibaza se mu minsi izaza uzaba umeze ute. Rero tugiye kubona amafaranga, ubutunzi bugiye kuba ari ubwacu gusa. Umvi, noneho uraza undeba n'abagabo bose bandeba bacira amaso. Si byo se nyine, ariko nzabavunira umuheto bihorera bajya bagumya. Uzi ko usigaye mbona uri bwiza bwanjye ihoho, nkabona rwose ongera ku mutima pe, mubeshye se? Nanjye ntakubeshye rwose, nuko. Mwiriwe kwa Nyakizu. Urinde usuhuje, genda urebe uwo muntu usuhuje. Nusanga atari umuntu wo kwizerwa, ntumubwire ko mpari. Mwiriwe neza, pasite. Muraho, muraho. Muraho neza. Yesu ashimwe. Ese ahimbaze. Ndabona mukomeye. Twari turi aho ngaho. Bimeze bite se? Ni neza cyane, ariko ni kareba hano mu rugo rwacu. Muzane kariya gatebe. Pasite. Muraho neza. Se manange, yewe, iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Muraho, muraho. Muraho. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Iyi ni karibu. Mwari mukomeye. Byari igihe Kuri mfata. kano gatebe. Ni musika aho ngaho. Rwose. Yewe. Nanjye. Pasiteri rero, bo gusa tubashimiye kuba mugeze mu rugo rwacu. Nanjye na madamu wanjye tuba twicaye hano. Ndabibona mumeze neza. Imana Tuba turi ibyanyu gufata. yabibahereyemo umugisha. Byagendaga ariko. Oh, urebye nta kibazo, urabona ko ndashishe, meze neza na madamu wanjye. Cyane rwose, kandi ibyo bintu Imana ijya kuturema yavuze ko ibyo bintu nyine ari byo bigomba kuba ibya mbere. Si ibyo se, pasiteri? Bo nanjye rero nari mvuye ku rusengero, ariko Imana yari yabantumyeho ngo ngire ubutumwa bwayo mbahereza. Imana? Imana yagutumye ngo iki se, ngo uze kutubwira ngo iki? Imana yanyeretse, inyereka Nyakizu ugiye kuba pasiteri. Nabaye pasiteri? Ni ya mafaranga naze nkubwira tugiye kuzabona. Haya. Imana ibitayeho muri iyi minsi. Ubwo se ariko se pasiteri, ni gute umuntu yaba pasiteri atarigeze aba umudiyakoni, ntabe na mwarimu? Ibyo biroroshye cyane. Imana ifite Ariko ukuntu. umugabo mwiza, nanjye icyo ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye. Imana ifite ukuntu inyuzamo inzira nyinshi. N'ubundi urabizi, kugira ngo ube pasiteri ni uko ubanza kuba mwarimu, ariko hari igihe uba mwarimu ukaguma ku bwarimu, ariko uzaba mwarimu nurangiza ube pasiteri. Noneho Imana rero yambwiye ati nze mbasengere, ibintu bibi byose mujya mukora biveho, kugira ngo ubu inzira zibone uko zicika Madame. zo kuba. Pasiteri, kiraho utangiye kundakaza. Uravuze ngo njye nkora ibintu bibi? Ureke kariya kabasi, nyaruka cyane, nyaruka cyane, madamu. Buriya Nyakizu, Kanzanira. rwose ntunyumve nabi, ibyaha mu isi ntabwo bijya bibura. Ibyo by'ibyaha ugenda uzana hano. Ntabwo bijya bibura. Ntabwo by'ibyaha. Hoshi, genda madamu, twigendere, mu twigendere, twe twigendere, twigendere. Ibi bintu ntabwo, oya.